Igiswahili biragoye kandi umuntu arwaye urwango ariko si gabanya uburaya. Divorce yihuse kiramana, umugore we divorce ngo njyewe mbise umugore wanjye kandi ngo ndi mu buraya, naragukoye njyewe, narakoze ubukwe ngakora. Ese wavuze ko Oya, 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 oya. Umva ukuntu uri kuvuga cyane, ntabwo ari simbi zakara ngo mva ukuntu uri gutuma mvugisha. Mbwira kuntu njyewe rero ndi gukora uburaya ku mugore wanjye njyewe. Ndakabona barakumva. Okay, mu murenge ntabwo bakuzi. Subiza nyoko yarakumaye na so baravuga ati njyewe noneho ngo ubyemeye, niyo mama wawe yaza muri salo turi mu cyumba. Mushirire uri kuvuga mu buki. Gukora iki? Simbiza kukubita kwa Bikubita byo ntabwo mbizi babikubita. Ntuzi ko umuntu ayigura kutamumena hasi. Tugaruke ku kibazo cy'uburaya rero sasa. Ngaho nyumva. Oya, njyewe ni ikibazo gikomeye cyane rata, ndabeshya gute njya gusa umugore wanjye akambwira ngo ndi mu buraya? Kuri kamera. Ndi mu buraya, uzi ko niyo mama wawe yaza muri salo turi mu cyumba namubwira ngo tunda kamera karangira. Agategereje. Akambere kara agaki.